ibihe byiza bakurikiye BTN TV kaze mu mwanya tubagezaho amakuru amakuru twabateguriye agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Perezida wa Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu Honorable Mukasine Marie Claire avuga ko ari mu baturage batumva akamaro k'ihame ry'uburinganire Abatwara abagenzi ku magare mu mujyi wa Kigali baratabaza kuko ngo bakomeje gukora guhohoterwa n'abashinzwe umutekano wabo babafatira amagare bakayaha polisi ikayafunga mu gihe kingana n'amezi ane Aho hanze y'u Rwanda Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron ku munsi w'ejo ku cyumweru yatangaje ko igihugu cye kigiye gukura ingabo zacyo mu gihugu cya Niger hamwe na ambasaderi nyuma ya kureta yasize Bazoum ahiritswe ku butegetsi Namakuru mu gihe kugezwaho nanjye Latifa Banege yafatanyije na Joseph Niyo Nzima ubwo hizihizwaga ku nshuro ya 20 umunsi mpuzamahanga w'uburenganzira bw'umugore Perezida wa Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu Honorable Mukasine Marie Claire avuga ko hari bamwe mu baturage batumva akamaro k'ihame ry'uburinganire ahubwo bakabyitiranya no kwigaranzura abo bashakanye Ibi Honorable Mukasine Marie Claire uyobora Komisiyo y'Uburenganzira bwa Muntu yabigarutseho ku muhango wabere mu murenge wa Mushishiro mu karere ka Muhanga Honorable Mukasine avuga ko ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'abagabo n'abagore ari ukugira amahirwe angana mu kazi no mu bindi bikorwa biteza imbere umuryango muri rusange avuga ko hari ibintu karemano bidahinduka ariko ku birebana n'inshingano z'ubuyobozi buri wese yazihabwa kandi akabasha kuzuzuza neza Honorable Mukasine avuga ko ibibazo bakira muri komisiyo byinshi muri byo bishingiye ku mutungo abashakanye bahuriyeho ndetse n'abana ku buryo bikurura amakimbirane akomeye Kankundi Marie Rose ushinzwe iterambere n'imibereho myiza abaturage mu kagari ka Rwigerero avuga ko aho umugore ageze ahishimira akanashimira uruhare bwagize mu kwimakaza ihame ry'uburinganire Mukankundiye kandi avuga ko aho bakorera hari bamwe mu bagabo bahohoterwa ariko bakakwibwira inzego z'ibanze ndetse na ribo umuyobozi wungirije w'ikigo cy'uburenganzira bwa muntu mu biyaga bigari Maitre Mulisa Vestine avuga ko nubwo hari intambwe yatewe yimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ariko bakiri bamwe mu bagore cyangwa se abagabo bumva ko uburenganzira bafite bakwiriye kubushingiraho bagakandamiza abo bashakanye Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu ivuga ko hari ingingo bishimira ijyanye n'ubuzima bw'imyororokere y'amasezerano y'Imaputo u Rwanda rwari rwafashijwe rwifashijeho ariko kuri ubu rukaba rwarayishyizeho umukono Amakuru tutakomereze aho aborozi bakomeje gutaka igihombo bitewe n'uko ibiryo by'amatungo byabuze none umusaruro uturuka ku matungo ukaba warabaye muke byishi kuri inkuru na Jeremy Iradukunda Uretse kuba ibiryo by'amatungo ari byibura naho bibonetse biba biri ku giciro cyo hejuru ndetse kandi ngo bikaba bitujuje ubuziranenge Ibi ni ibibazo aborozi bo mu turere dutandukanye tw'u Rwanda bakomeje kugenda bagaragaza imwe mu bibazo ubworozi mu Rwanda dufite n'ubwacu burimo no kubona ibiryo by'amatungo birahenze ibihari nabyo ntibiboneka ngo bigere ku borozi bacu kuko nabwiye ko umubare munini naboroye ku misozi naboroye ku buryo buciriritse icya mbere ibiryo birahenze no kubona ibiryo byujuje ubuziranenge cyangwa formire twifuza ni ikibazo mu gihugu kuko nibura nkatwe dukeneye ibiryo bigera ku moko agera kuri atandatu ariko usanga ku isoko hari amoko abiri gusa buro ni ukuvuga ngo dukeneye abantu baza koko guza kubikora ku buryo bw'umwuga kandi bakabikora ku buryo buhagije ariko by'umwihariko bikaba biri no ku giciro abantu bose bashobora kuba babigura iwacu ikibazo cy'ibiryo by'amatungo nibikeya ntabihari nabihari nibyo tubona tubibona biduhenze na merance wumvise iva ikabuye ahantu niho tuyikura ujya kugera iwacu ijerekani ibiro 20 cyangwa litiro 20 zihagaze mu 650 ni ukuvuga ngo iriya sondo iriya
biri abavanga vanga zira soya wumvise nibihuhagari byo ntitunabibona niyo tunabibonye birahenze cyane. Ikibazo cy'ibiryo by'amatungo ni ikibazo gikomeye mu Rwanda, ni ikibazo cy'ingutu kandi amatungo yose. Icya mbere ntibyoroshye kugira ngo biboneke, kugira ngo tubibone biba bigoye, biboneka bihenze. Hanyuma na nyuma yo kubigura bihenze wajya kubona ukabona amatungo afite ibyo bibazo bigaragaza yuko byanze bikunze bigomba kuba bitujuje ubuziranenge. Mu gihe ababorozi bavuga ko baramutse babonye ibiryo by'amatungo yabo ngo byujuje ubuziranenge ngo umusaruro wakwiyongera. Umusaruro wazo ni mukeya kubera impamvu z'iki. Ibyo biryo bifite vitamine ntabyo dufite, ariko iyo nabibonye hari nk'imwe yavutse ku ntanga irutse ku rwari kibagarira irapfusha, ariko ipfusha gikuze. Ariko iyo iza kutagira ibibazo by'ikibagarira ibi kamwe nka litiro zirenga 15, kuko iyo ndebye ikamwe ubusuri kandi yarazahaye ikaba ikamwe litiro 6 iza kugira ubuzima bwiza ibigizije muri 15. Ubwo rero ni ukuvuga ngo nibyo bya biryo bya vitamine ntabyo rwose ntabyo dufite iyo mbigira. Umuyobozi mukuru ushinzwe iterambere ry'ubworozi muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, Jean Claude Ndorimana, avuga ko iby'iki kibazo bakizi, gusa ngo ku bufatanye n'abandi bafatanyabikorwa ngo iki kibazo kiri kugenda kivugutirwa umuti. Aho yavuze ko nk'umufatanyabikorwa wa Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi yara ngo hari ibiryo yatangiye kugeza rwagati mu baturage, kuri ubu ngo bari kubibasangisha aho amatungo yabo abaherereye. Ariko n'undi mufatanyabikorwa tubonye ku isoko uzayunganira abo twari dusanganywe mu gihugu, nk'uko n'ubundi ikibazo cy'ibiryo by'amatungo ku isoko biracyari bike, ariko wagera ku buziranenge bwabyo ugasanga umworozi arishyura menshi ariko icyo yari yitezemo ntakibona. Aborozi rero mbere hari igihe bakora urugendo rurerure bagiye kureba biriya biryo, ugasanga umuntu ugiye kugura ibiri ijana arabitegera imodoka, ariko basanzwe bafite ahantu baba bafite ibikorwa byabo bindi nk'ifumbire, niho rero n'ubundi bazageza ndetse n'abacuruza inyongera musaruro zabo. Ni ukuvuga ngo rero bazabegereye aborozi, icyo ni kimwe. Yara rero uyu munsi twamuritse ku mugaragaro ibikorwa byabo bashaka gukora mu bijyanye no kugeza ku borozi b'amatungo atandukanye ibiryo byiza, ibiryo byiza bikungahaye ku ntungamubiri amatungo atandukanye akenera. Bazatanga rero ibiryo by'inka z'amata, batanga ibiryo by'inkoko, batanga ibiryo by'ingurube ndetse n'ibiryo by'amafi. Uyu munsi mu biryo by'amatungo naho twizera ko ibiryo byabo bizaba ari byiza, ariko nanone ikindi gikomeye ni uko bari mu gihugu hose. Aha rero baratwizeza ko bagiye kuduha ibiryo bikungahaye ku ntungamubiri, ku buryo umworozi icyo azaba yaguze azaba yizeye ko itungo rye riri bukibone. Akenshi ibiryo amatungo aba akeneye ngo ni nabyo abantu akenshi baba barya, nk'aho batanze urugero kuri soya ndetse n'ibigori, kuri ubu ngubu nabyo ngo bisigaye byihagazeho, ariho bahera basaba ko ngo nka Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi yagakwiye kubafasha kuri iki kibazo, kugira ngo amatungo yabo abe yatanga umusaruro uhagije babe babasha kwiteza imbere. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Amakuru dukomereze hano mu mujyi wa Kigali, aho batwara abagenzi ku magare batabaza kuko ngo bakomeje gukorerwa ihohoterwa n'abashinzwe umutekano, babafatira amagare bakaya polisi ikayafunga mu gihe kingana n'amezi 4. Ibyo bafata nk'akarengane, bakaba basaba ko bashyirwaho parikingi zizwi mu kazi kabo. Nyinshi kuri iyi nkuru na Ndahiro Valensi Papi. Tuba turi gutwara abantu bagiye mu kazi, turi gushaka gutunga imiryango. Ibi ni bimwe mu byatangajwe n'abakora akazi ko gutwara abagenzi ku magare mu mujyi wa Kigali, nyuma y'igihe kingana n'umunsi umwe bakoranye inama na polisi ibashishikariza kubahiriza amategeko y'umuhanda ndetse bakanababwira aho batagomba kurenga mu kazi kabo. Ariko kuri ubu ngo ikibashenguye umutima nyuma yo kubaha amabwiriza y'uko bagomba kuzajya babo mu muhanda ku isaha 10 ikunzwe,
udashobora gutanga amande ngo ube warihabwa ngo kuko rigomba gufunga igihe kingana n'amezi abiri cyangwa amezi ane ukabona kurisubizwa ibyo bavuga ko ngo bishobora uzaburara heza ntabwo uzajya mu cyaro nani tukifite icyo gihe rero ni ukuvuga ngo zicara ku muhanda n'uhumire n'ubona icyo kurya ugiye nta kundi wabikora urajyana ibihumbi icumi nibaguye igare ntabwo amezi abiri cyangwa ngo amezi ane nk'ubu baduhaye ane amezi ane tuzaba turimo dukora iki ahubwo abapolisi bagakwiriye kugira ahantu duhagarara batatubangamiye ngo saa kumi n'ebyiri twebwe saa kumi n'ebyiri ababa bagiye gukora nibwo baba bashaka gutaha batamu hagati ya saa kumi n'ebyiri na saa moya hano hantu bari kudushyira ni hatoya cyane kandi muri sitasiyo kandi twebwe ahantu dukura abagenzi ni hano muri uyu muhanda ni naho tunarira iyi niyo mbehe yacu twebwe bo barishinga kunoze ku kazi kabo ntibarebe kuri twebwe dutunze abagore n'abana nibamara kutwirukana mu muhanda umuntu azajya akora azakorera he cyangwa bareba akandi kazi baduha babone kudukura mu muhanda naho ibyo ngibyo nimba bavuga ngo twiteze imbere bakaba bari kuduteza inyuma ibyo bintu birashoboka baduhaye gutaha saa kumi n'ebyiri z'umugoroba none basigaye baza bakajya mu muhanda bakadufata saa mbiri za mu gitondo kera tuba turi gutwara abantu bagiye mu kazi turi gushaka ibyo gutunga imiryango nibanzure bavuga ati ahubwo buduciye mu muhanda birarangiye tumenye icyo gukora uzagura igare uretse kuba marine nabwo bongere bakwirukankane niduce kuri telefone nabwo ngo wabaye igisambo mutuvuganire nk'amwe mubasha kugerayo uzagura akagare ugurishije umunani uze guhiga ugira ngo uhigire umuryango birirwe bakwirukankana guhera n'ebyiri kugeza saa kumi n'ebyiri nanone ntabwo ukora none barangize ngo twiteze imbere naraguze igare ngira ngo mbone uko niteze imbere bikaba byanze none turayisambo tutari rusambo none wemaga ugurisha isambu uteganya kuvuga ati reka ngure akagare njye guhigira umuryango kubera icyo amagare yacu bayajyana batwirukane mu muhanda birangira tujye kuba bashoboye twebwe nimba bashaka ko bamwe na bamwe biba nimba bamwe na bamwe bashaka ko biba nibakomeze bakore ibi bintu kuko ibi bintu ntabwo ari byo bo barebe ku buzima bwacu twebwe niyo badukoresheje n'inama nta nubwo baduha umwanya ngo tubanze tubabwire ikibazo cyakagombye kuba gihari muve mu nzira muve mu muhanda ubu ngubu ngenzanye akazigo gatoya ibara ryanjye bararifashe barabwiye byibura batanga imbabazi bakareka uyu muzigo barambwiye ngo napakiye ibintu birenze ikanaga n'umunini cyane ushobora kugira ngo kamera yo kubona ni gato cyane pe ngo kuba bagira n'inama na polisi bajya kubaza ibibazo byabo ntibyumvwe ni kimwe mu bituma batotezwa ntibabone ubarenganura icyifuzo dufite ni uko batureka tugakora kuko ntabwo twebwe turi ibinani hano iki gihugu cy'u Rwanda gikora ibintu byinshi ntabwo twebwe abanyonzi turi abantu turi akantu gatoya ku buryo tutabananira ntabwo twiye tunana ahubwo ntibatubwire ngo nk'uko abamotari babashakiye icyapa ntibaduhereze icyapa duparikamo neza turagera ku kinyoni bakadufata twagera mu nzove nabo bakadufata twagera mu gatsata bakadufata ahantu hose baratangatanze nta hantu na hamwe wabona ukwepera igare ngo ugende ujye gukora nimba batadushaka ikigare basi nibatobore bavuge ngo uzanye ijambo rivaze icyo kibazo barakubwira ngo ibyo turabizi ni mukekeke ntabwo batuma twebwe tubaza ibibazo byacu bo baratubaza twe ntitubabaze baratugenera nibo badutumiza inama bakadupangira ibyo batubwira ubwo yakoranaga inama n'aba banyonzi kuwa gatandatu w'icyumweru dusoje Boniface Rutikanga umuvugizi wa polisi y'u Rwanda yari yagize icyo abwira aba banyonzi ndetse n'icyo babifuzaho icyo twabasabye ni uko batagira hariya gare iri n'ariya mihanda uvuye ku giti cy'inyoni akagarukira hariya kuri uwo muhanda ukata wa Kwaruru uvuye Gasiyata akagarukira ku kiraro uvuye Kwaruru ku kinamba cya Kacyiru akagarukira ku mashyirahamwe hariya bacuruza indaga gutyo kugira ngo hariya hagati uvuye mu modoka ashaka ko yifashisha igare kugira ngo agere iyo ajya arisanga aho riri icy'amasaha kuyoheza byo ni ngombwa buriya umubiri cyangwa guta ubuzima birahenze kurusha ikindi icyo ari cyo cyose umuntu yakubwira sinzi ko haba bavuga ngo hari ubona icyo asimbura ubuzima ayo masaha rero uzabirengaho ntabwo twifuza ko tugera aho ngaho ubundi ntabwo twakora tuvuga ni uko nyine bizakorwa uzabirengaho bizakorwa azahanwa mu buryo buhambaye n'igare twarifatira tukagira ibyo tubanza kumvikana mbere yuko usubira mu rugo ariko turakangurira n'abatwara ariya magare nabo bitwararike kuko
mbere yuko giye nk'umupolisi nzangaha hakangurira agaciro k'ubuzima bw'umuntu umuntu muri bwitagomba kwanza kubyumva mu mbere na mbere ko afite inshingano zo kurinda ubuzima bwe ariko akarinda n'ubuzima bw'undi muntu Icyifuzo nyamukuru cy'aba batwara abagenzi ku magare bavuga ko batakagombye gushyamirana n'abashinzwe umutekano wabo cyangwa se abazwi nk'abasekirite ahubwo ngo polisi ndetse n'izindi nzego zikaba zabafasha guhabwa amaparikingi azwi mu rwego rwo kwirinda ihohoterwa bakomeza gukorerwa na bamwe mu bapolisi ndetse n'abashinzwe umutekano w'abanyonzi muri rusange BTN TV mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi. Mushimire Ndahiro Valensi papi. Ikigo gishinzwe mine, gazi na peteroli mu Rwanda cyatangaje ko umutingito wumvikanye ku gicamunsi cyo ku munsi w'ejo tariki 24 Nzeri naho uhuriye n'iruka ry'ibirunga kuko wo uterwa n'ikubitana ry'ibice bigize isi. Umuyobozi mukuru wungirije mu kigo gishinzwe mine, gazi na peteroli mu Rwanda Iva Twagira Shema avuga ko hari imirenge ibiri mu karere ka Karongi irimo inzu zangijwe n'uwo mutingito. Igenzura ryakozwe n'ubuyobozi bw'ako karere rikaba ryatangaje ko inzu 11 ari zo zasigishwe n'uwo mutingito mu mirenge Rugabano ndetse na Gishari. Dr. Twagira Shema avuga ko umutingito wabaye ufite igipimo cya 5.1 wumvikanye cyane mu karere ka Karongi kubera imiterere yihariye y'ako karere kuko naho hahurira ibice bibiri by'isi bitandukanye hari nayo mpamvu ikiyaga cya Kivu kihagera. Icyakora avuga ko umutingito wabaye utaturutse ku iruka ry'ibirunga nk'uko bisanzwe bimenyerewe ahubwo watewe no guhura kw'ibice bibiri by'isi mu nda yayo bigakoranaho bikumvikanira hejuru nk'umutingito bitandukanye n'umutingito usanzwe ukomoka ku iruka ry'ibirunga. Avuga ko nta buryo bwihariye bwo kumenya isaha imitingito nk'iyo ibera kuko itungurana kuko ntawe uba azi igihe cyangwa se ibice by'isi bizakubitana mu kuzimu kuko n'abakoresha ikoranabuhanga mu kurikirana iby'imitingito bamenye ko utambuka byibuze habura amasegonda 10 gusa. Avuga ko ubwoko bw'umutingito wabaye uri bwongere kugaruka biba mu minota itarenga 10 ku buryo nta wavuga ko haba hari undi bugaruke kandi ko kugeza ku mugoroba ugutiriki 24 Nzeri nta wundi mutingito wigeze uba. Avuga ko umutingito wa 5.1 uzwi ku gipimo cya moderate n'ingaruka nyinshi uteza ku buryo nta muturage ukwiye kugira ubwoba ariko ko hagikorwa igenzura ry'ibyaba byarangijwe nawo mu karere ka Karongi. Umutingito wumvikanye gucamunsi cyo ku munsi w'ejo ku gipimo cya 5.1 ukaba warahereye mu karere ka Karongi mu ntara y'Uburengerazuba ugereranyije ni ku kilometero cya 28 uvuye mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo werekeza n'ubundi I Karongi. Uyu mutingito kandi ukaba warumvikanye mu Rwanda, Repubulika ya Demokarasi ya Congo, Uganda, Tanzania ndetse no mu gihugu cy'u Burundi. Tugarutse rero mu makuru yacu akomaze kumenyera, tuba dufite umutumirwa tuganirira kuri byinshi bitandukanye. Kuri uyu munsi turaganira ku bijyanye n'umurage ku rwego rw'isi. Mu cyumweru cyashize nibwo hagaragajwe yuko hari inzibutso enye zo mu Rwanda zashyizwe ku rwego rw'umurage na UNESCO, ariko tukibaza tuti se izi nzibutso zagiyemo gute zaje zikurikirana ni parike y'ibirunga, parike ya Nyungwe. Kuri ubu ngubu rero hajyamo n'inzibutso, ako tukibaza izi nzibutso zagiyemo gute, izi nzibutso bisaba iki kugira ngo zijyemo, ese hajyamo inzibutso zose cyangwa se hajyamo ahantu nyaburanga hose hagiye hatandukanye. Ndi kumwe na Niyonkuru Maripo. Muraho neza. Makuru. Ni meza, nabyutse njyana umwana ku ishuri, katsuza ababyeyi bose bari bari muri ntabwo birarangira, ntabwo biratwara icyumweru cyose.
Naciye mu gitondo nyine mwinjiraga baguhereza akabombo welcome. Oya. Nabonye impamvu wazindutse. Ntabwo byoroshye. Yego, ni byiza ababyeyi kabereho mu gitondo aho abantu bose nyine bari bari muri gahunda back to school cyangwa se nka trois scolaire kujyana abana ku ishuri. Amarame de papier bafite ibiki abana bari kuza ku ishuri ubona ko utwana dusinziriye. Tuzaba turi kumwe utubwire uti byari bimeze bite kuri uwo munsi kuko ndabizi inkuru zaba zamaze kujya hanze ababyeyi bavuga bati byari bigoranye. Uyu munsi rero turaganira ku bijyanye no kuba hari izi nzibutso zashyizwe mu murage na UNESCO ubundi kugira ngo bafate ikintu bagishyire mu rwego mpuzamahanga ariko nanone ari umurage bisaba iki bigenda gute uko gakeya namenye ni uko barasaba ariko sindamenya usaba nde usaba iki wowe utanga iki kuko iyo usaba hari ibyo wenda usabwa nawe kugira ngo barebe ko wujuje kuri inshuro byagenze gute kugira ngo izi nzibutso tubwire ni izi zagiyemo ziherereye hehe byagenze gute urakoze cyane ndakiba uko ibintu byagenze ubundi byatangiye muri 2012 aho rero guverinoma y'u Rwanda y'ubwayo yifatiye icyemezo cyo gusaba ko inzibutso za jenoside yakorewe abatutsi harimo urwa Gisozi Murambi Nyamata ndetse na Bisesero zashyirwa mu murage w'isi mu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku burezi ubumenyi n'umuco aricyo UNESCO nyuma rero isuzuma ryari rimaze gukorwa inzego zibishinzwe mu Rwanda niho bavuze ngo reka dusabe turebe ko batwemerera yari rero komisiyo yari ishinzwe kurwanya jenoside yatangiye gukora icyo cyemezo nyine itangira kubyigaho ku buryo dosiye yatangiye kwinjirwamo muri 2015 kandi ibintu babasubije ejo bundi tariki 20 ejo ngo 2015 batangiye kubijyamo batangira gushakisha ibisabwa aho rero icyemezo cyaje urundi gusubizwa ejo bundi ni icyemezo cyafatiwe muri Arabia Saudite mu nama ya 45 y'inteko rusange ya komite yiga ku murage w'isi tariki ya 2023 kuva muri 2015 ego ejo bundi ya 2023 y'ukwezi kwa 9 ego hanyuma rero u Rwanda rwatanze dosiye y'amapaje agera kuri 600 kugira ngo ibintu bye byakwemerwa asobanura uko jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ari ikintu kidasanzwe uko yateguwe ingengabitekerezo y'urwango n'ivangura ikigishwa rero kuva mu mashuri aho igenda yigishwa mu mashuri kandi bigakorwa yagiye jenoside yigishwa mu mashuri n'iki hose kandi bigenda bikorwa na leta y'ibi icyo gihe ni dosiye yagiye igaragaza byinshi byinshi mu mateka y'izo nzibutso za jenoside zirimo Gisozi Murambi Nyamata igaragaza rero umubare w'abazize jenoside yakorewe abatutsi bazihukiyemo umwihariko w'abiciwe mu bindi bice ndetse n'ibindi aho buri rwibutso bagiye batanga impamvu bakavuga impamvu ari Gisozi bakavuga impamvu ari Murambi bakavuga nyine kwako ni sinzi uko ni detaye zose urwibutso kurundi amateka y'urwo rwibutso urumwe kurundi uko byagiye bigenda ntacyo basize inyuma hanyuma rero biza gusuzumwa bakareba aho izo nzibutso zubatswe bikorwa remezo ndetse n'uburyo bufite bwo kubika amateka jenoside no kwigisha abazisura ndetse n'ibindi ibi bituma bafata icyemezo cy'uko zishyirwa umurage w'amateka y'isi cyangwa se muri UNESCO muri rusange urumva ni ibintu byatangiye 2015 2012 ubundi nibwo basabye 2015 batangira 2012 batangiye kubyigaho batangiye kuvuga ati none ugiye kugenzura ni igihe utuma rero umuntu asaba icyo gihe cyose ariko bigatwara urwo rugendo rurerure rungana gutyo ugitegereje yuko umuntu agusubiza ahangaha ndifashisha minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Dr Bizimana Jean Damascene aho rero yavuze ko u Rwanda rwabanje kwiga kuri ako gaciro mpuzabihugu
kagaragarira buri wese kandi kadasanzwe aho yavuze ko rero kugira ngo izi nzibutso za genocide yakorewe abatutsi zandike muri UNESCO ari ibintu byasabye akazi gakomeye n'ubushakashatsi mu kugaragaza umwihariko w'urwibutso nk'ibyo tumaze kuvuga nk'urwibutso rwa genocide rwa Gisozi ruri mu mujyi wa Kigali aho rwubatse rero ni mu murwa mukuru w'igihugu hariya twebwe ni hafi aha tuyirira abanyarwanda baturuka hirya no hino mu gihugu ndetse n'abanyamahanga harimo bakavukire bari baga muri quartier yaho ngaho ruri harimo bakavukire abakomoka mu gihugu hose ndetse hakaba hanashyinguye abanyarwanda b'abatutsi bo mu bice byose aha nanone bagaragaza impamvu bafashe urwibutso rwa genocide rwa Bisesero hari amateka y'abatutsi banze kwicwa batirwanyeho ibi byose ni ibintu bagiye bavuga bajya kuri Murambi bavuga uko byagiye bigenda ndetse n'urwibutso rwa Nyamata ngo ni na Kiliziya aho bahungiye rero bayibaza yuko bataza kwicwa batari gucibwa mu nzu y'Imana ariko biza kurangira babishe aho Minisitiri Dr Bizimana avuga ko kwerekana agaciro mpuzamahanga werekana intandaro y'ibintu igihe byabereye ingaruka byasize n'uburyo bishobora kugira isomo bihisi muri rusange abanyarwanda muri rusange nyine isi yose muri rusange ibi byose ni ibintu bagenda bagaragaza avuga ko rero izi nzibutso kuba zaranditswe mu murage w'isi wa UNESCO bifite ibisobanuro bikomeye ku Rwanda ariko noneho bikanagira uruhare mu kurwanya abahakana n'abapfobya genocide yakorewe abatutsi urumva icyo kintu ubundi icyo kintu gifatika ehe kuba izi nzibutso zigiye kujyayo zaremewe ni ikintu kizerekana ko bifite uruhare runini kwerekana kuba rwanyaga kubapfobyaga genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane kw'ibyo bavuga agaciro bifite komite rero mpuzamahanga y'umurage w'isi wa UNESCO yo igizwe n'ibihugu 21 niyo yemeza bigomba kujya ku rutonde rw'umurage w'isi ni nayo yemeje ibintu byose igenzura y'imitungo kamere yanditswe n'ishobora kwemezwa rero ibisabwa mu gihe biri mu kaga iyo ibi bihugu 21 bigize umuryango wa UNESCO ego bicaye bagakora inama nk'uko bicaye muri Arabia Saudite inama ya 2025 yari iri kuba ejo bundi tariki 20 nzeri bakemeza ko izi nzibutso uko ari enye zigomba kujyamo naho baricaye baravuga bati kubera iki babirebaho u Rwanda rwatanze izi mpamvu kuva muri 2012 2015 batangira kubyinjiramo basuzuma bya bintu byose twavuze babona koko zira nzibutso zemerewe kuba zakwinjira muri UNESCO wowe nk'umuntu ku giti cyawe ibi biguha iriya somo aha njye ku giti cyanjye ukuntu mba mbibona ibintu byari bikwiye nubwo dushobora kuvuga nk'umuntu ushobora kuvuga ati kubera iki byatinze kandi byaragombaga niba baratangiye process muri 2012 wowe nk'umunyarwanda uzi ibyabaye wumvaga wenda muri uwo mwaka ugomba gusubiza ariko nanone bisaba gushishoza ikintu cyose no gushoza kariya se byari bimeze gutya bimeze facts zigaragara urabona batanze impapuro zo mu 2005 kugira ngo zirimo ibyo bintu byose ishusho bima ahangaha bima ni ishusho yo kwerekana ko igihugu cyacu kirazwi ibyabayemo birazwi turashyigikiwe muri make nta muntu w'ubu uzongera kuvuga ngo ibintu bya bintu bavuga se nibyo yego ubu nujya gusura UNESCO uzasangamo za nzibutso yego zacu enye wenda no hari n'indi process hari iri gusaba ko n'izindi zisigaye ibyo ni ibintu mbona ko ari ibintu by'agaciro cyane cyane ku gihugu cy'u Rwanda agaciro gakomeye cyane reka rero ngo shimire gusa nk'aba dukurikiye nubwo wenda izi nzibutso zaba zishyizwe mu murage w'isi na UNESCO ikiba kigambiriwe ko ngewe byumva genocide yakorewe abatutsi mu gihe cy'umwaka 1994 ni umurage
mubi na mahano yagwiriye igihugu bihugu bike mu kwisi birimo byakorewemo genocide cyangwa se jose zabayeho ku isi harimo n'u Rwanda kuba rero bashyira mu murage ibingibi cyane akenshi murage ari ikintu cyiza ahantu heza ahantu nyaburanga niki ubu Nyungwe n'ahantu nyaburanga inzibutso ni umurage ariko nabo utari mwiza ni ukugira ngo nuzagira igitekerezo cyo kongera kubikora azamenya ingaruka zabyo uzahagara ko bitabayeho afite ibihamya kubyo bintu byabayeho kuko wabivuze muri UNESCO nujyamo uzasanga muri archive zabo uzabibona byaratinze ariko byarabaye nitwika ku nshuro ya 30 umwaka utaha n'andi mateka yuko hari abantu bandi babashe kumenya ko n'u Rwanda nubwo ruriho hari amateka rwaciyemo atari meza ari nayo mpamvu tugerageza kugira ngo ntazibagirane kandi ugira ngo ikintu kibi kitibagirana ni ukuvuga ko cyabayeho ukerekana n'ingaruka izo kintu cyaba cyaragize ku baturiye aho ngaho nk'uko bivuze abanyarwanda hari n'abanyamahanga baguye mu Rwanda ni ukuvuga ngo rero kuri ubu ngubu UNESCO cyangwa se ababigizemo uruhare kugira ngo ibi bimenyekane ni uburyo bwo gukumira ariko noneho muri rusange n'isi yose n'undi muntu uzabigerageza azamenye yuko hari ingaruka mbi bizagira ndagushimiye cyane Paula murakoze cyane Latifa reka twebwe amakuru tuyakomereze muyavugwa hanze y'u Rwanda je mu gihugu cy'ubufaransa president w'ubufaransa Emmanuel Macron ku munsi waje ku cyumweru atangaje ko igihugu kigiye gukura ingabo zacyo muri Nigeria hamwe na ambasaderi wacyo nyuma ya kudeta yasize Mohamed Bazoum ahiritwe ku butegetsi gukura ingabo muri Nigeria kimwe mu bikorwa bikomeye ubufaransa bugiye gukora nyuma y'iminsi ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afrika bumereye nabi bisaba ko buhagarika kwivanga muri politike yabyo mu bihugu bimaze iminsi bicana umubano n'Ubufaransa harimo Mali Burkina Faso ndetse byombi biherutse kuberamo ihirwa ry'ubutegetsi Ubufaransa bumaze igihe bufite ingabo mu gace ka Sahel zifashishwa mu kurwanya ibyihebe kuva muri Nyakanga kudeta muri Nigeria yaba Ubufaransa bwari bwaragumishije ingabo 1,500 muri icyo gihugu bwari bwaranze kubahiriza iby'ubutegetsi bushya bwa Nigeria bwasabaga birimo ko ambasaderi wabwo ava ku butaka bw'icyo gihugu umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi wafashe indi ntera misi mike ishize ndetse makuru yavuze ko abadiplomate b'igihugu cye bari bagihumeka kubera ingabo z'igihugu cye zihari mu kiganiro giranye na France D makuru yavuze ko yavuganye na President Mohamed Bazoum ku munsi w'ejo ku cyumweru akamenyesha ko Ubufaransa bwafashe umwanzuro wo gucyura ambasaderi wabwo ndetse ko amusaba ko amusa mu masaha make we n'abandi badiplomate bagomba kuba bamaze gutaha yongeraho ko kandi bazagarika ibikorwa by'ubufatanye bya gisirikare n'ubuyobozi bwa Nigeria yavuze ko ingabo z'Ubufaransa zigomba kuva mu gihugu cye nibura mu mpera z'uyu mwaka kwajita kumeje mu yavugwa mu mikino nkaba ndi kumwe na Serge Katare Serge abiriwe niriwe neza cyane meze fresh kabisa weekend y'imikino ngari imeze gute weekend y'imikino ari meze neza cyane by'umwihariko nanabyutse mboni note sibibonye ko hari note mbitse mu mfuka bishaka ya turasanya yakese cyangwa mede ugwaravamo turwasa sigare ayandi make yabonye nakiriye akugeza kwa gatanu Mbwira Manchester duherukana ahangaha Manchester iri bukine ku wa gatandatu ndetse na Arsenal igakina ku cyumweru byaje kugenda gute Yes uko byaje kugenda rero n'ubundi cyane cyane ko ku wa mbere tuza tubageza resulta cyangwa se uko imikino yarangiye muri weekend ariko reka duhere mu Rwanda nkubwire ko mu Rwanda ikipe ya Marine n'ikipe ya APR FC byakinye ku wa gatandatu bari gukina umukino w'ikirarane wagomba umari umukino wagomba kuba ku munsi wa mbere maze rero umukino ntubaza kuba kubera ku ikipe ya APR
arimo irakina imikino nyafurika ya CAF Champions League y'amakipe aratwaye ibikombe iwabo bityo yoza gukina n'ikipe ya Marine. Benshi bavuga ko ari umukino w'icuti ndetse babiteze ko ikipe ya Marine ishobora kuza gutsindwa ibitego byinshi, ariko siko byaje kugenda kubera kubanganyije ibitego bibiri kuri bibiri, hanyuma rero champion ikazakomeza muri iyi weekend. Andi makuru y'imikino nuko ikipe ya Rayon Sports yagomba gukina n'ikipe ya Al Hilal ku munsi w'ejo n'ubundi byarakinnye, ariko byaje gukina nta mufana n'umwe uhari. Haje kubaho ikibazo cy'uko liste y'abanyamakuru batanze ari abanyamakuru 30 uko nibo bari basabye, maze Rayon Sports ifata abafana bayo baribo ishyira kuri liste ibavunja fashe bankunda match ifata bitwa ba marayika ibari bishyira kuri liste. Hanyuma umukino ugiye gutangira ku isaha ya 12 abafana b'ikipe ya Rayon Sports bashyize kuri liste y'abanyamakuru bahita batangira kuririmba indirimbo ya Rayo. Batangiye kuririmba indirimbo ya Rayo Ali Hilal aravuga ati ntabwo umukino uri gutangira, aba ngaba ntabwo ari abanyamakuru ahubwo ni abafana. Musohore babarasohoye atangira kwinjira, bongera kwinjiza abantu bashya, ariko ubona nako inyuma nako inyuma ya stade arimo arerekana umukino wa Rayon Sports muri rusange. Hanyuma rero umukino uza gutangira igice cya kabiri, igice cya mbere cyaje kurangira ari ubusa ku busa, igice cya kabiri cyaje kubonekamo impinduka, nubwo mu gice cya mbere habonetsemo impinduka kuri ikipe ya Rayon Sports kubera ko umuzamu wabo Hategekimana Adolphe yaje kuvunikira muri uno mukino ahita asimburwa na Boneri. Hakizimana Adolphe yavunitse ubwo rero umukino gishize kabiri cyaratangiye, maze ikipe ya Rayon Sports iza kubona penalty ku ikosa ryari rikorewe kuri Esenu, maze Ruvumba ahita neza arayinjiza. Hanyuma igice cya kabiri kigiye umukino ugiye kurangira baza kubatsinda igitego cyo kwishyura, maze rero umukino uza kurangira igitego kimwe kuri kimwe. Undi mukino uzaba ku itariki 30 n'undi ubere kuri Kigali Police Stadium, ariko ni ikipe ya Rayon Sports izaba yawakiriye. Ubwo ngo icyo Rayon Sports isabwa kugira ngo yinjire mu matsinda ya CAF Confederation Cup bwa kabiri ni uko izanganya ubusa ku busa cyangwa se igatsinda. Ibyo ngibyo nibyo bizatuma iterekeza mu mikino CAF Confederation Cup. Ikipe igiye mu tsinda ya CAF Confederation Cup bayiha ibihumbi 250 by'idolari, $250. Wow. Yego, niyo bahita babaha. Ubwo nyine uko ugenda uva mu niba va mu itsinda ari n'andi mafaranga baba bagenewe kuzahabwa, ariko arenze bari barahawe bari mu itsinda. Hanyuma rero mu yandi makuru y'imikino, ikipe y'igihugu y'Amavubi y'abagore Amavubi nubwo bahagaritse umutoza wabo we mukuru nyina w'umuntu Grace, ariko ntibyabujije ikipe y'igihugu y'Amavubi Amavubi kuherekeje mu gihugu cya Ghana Yakra. Umugoroba rero yakoze imyitozo irimo itegura umukino wo kwishyura mu gushaka itike y'igikombe cya Afurika mu bagore kiza mwaka 2024, maze rero ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikora umwitozo wa mbere yakoreye kuri stade n'ubundi izakiriraho. Hanyuma rero uno munsi nabwo ku isaha isa 12 hano mu Rwanda, isaha saa 10 hano mu Rwanda akaba ari saa 10 z'Akra, nibwo bari uzokora umwitozo wanyuma bitegura umukino bazakina ku munsi w'ejo. Ikipe y'umukino wa mbere ubanza byarangiye ikipe y'igihugu ya Ghana itsinze ibitego 7 byose ku busa bw'ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Muri volleyball rero naho habaga imikino ya Kirehe Tournament ku munsi w'ejo, maze rero ikipe ya Police itwara igikombe itsinze ikipe ya Gisagara Volleyball Club amaseta 3-1. Mu gihe rero mu bagore ikipe ya Rwanda Revenue Authority yatsinze ikipe ya Police Women Volleyball Club amaseta 3 ku busa. Ikipe ya mbere ya Police yahawe amafaranga miliyoni ndetse ihabwa igikombe n'umudari. Ikipe ya gatatu ya kabiri yabaye Gisagara ihabwa umudari ndetse n'ibihumbi 700. Mu gihe apeli yabaye gatatu ihabwa umudari ndetse n'ibihumbi 500. Mu bagore no muri ikipe ya mbere Rwanda Revenue Authority nayo yahawe miliyoni igikombe ndetse n'umudari. Hanyuma rero Police mu bagore iza gutwara umwanya wa kabiri ihabwa umudari ndetse n'ibihumbi 700. IPRC Kigali itwara umudari ihabwa n'ibihumbi 500 kubera ko ariyo yabaye iya gatatu mu bagore. Mu gihugu cy'u Burundi shampiyona nayo yarakomezaga dore ko bageze ku munsi wa gatandatu. Ikipe ya Rukinzo yatsindaga ikipe ya Tel Aviv ibitego 2 ku busa, maze Dynamic itsindwa n'ikipe ya Amasipiri yazamutse n'umwaka ibitego 2 ku busa. Ikipe ya Musongati yasanze Magara iwabo batsinda ibitego 2 ku busa. Message Dongo zitwara neza nubwo byagoranye iza gutsinda Kayanza igitego kimwe ku busa, maze rero ikipe ya Moso Sugar inganya n'ikipe ya Buma muri igitego kimwe kuri kimwe. Ikipe ya Tigre Noir yaje gutsindwa n'ikipe ya Flambeau du Centre. Hanyuma rero ikipe ya Olympic Star iza gutsinda ikipe ya Inter Star, ariko n'ubundi ikipe ya Vitali ikomeje kuyobora urutonde by'agateganyo. Hanyuma rero ku mugabane w'u Burayi Five Big Champions ubwo ni shampiyona eshanu zikomeye ku mugabane w'u Burayi barakinaga rero kuri iki cyumweru. Muri English Premier League Arsenal yahanganyaga n'ikipe ya Tottenham ibitego 2-2. Brighton itsinda ikipe ya Bournemouth ibitego 3-1. Aston Villa itsinda ikipe ya Chelsea ifite n'ikarita y'umutuku igitego kimwe ku busa. Liverpool itsinda ikipe ya West Ham ibitego 3-1. Maze rero ikipe ya Newcastle yihererana ikipe ya Sheffield United itsinda ibitego 8 byose ku busa. Muri ibitego 8 ku busa
ibindi byarukaga mwaka w'1999 urimo kuvuga ngo shingo bayestinze 7 eh no mubagabo bibamo ibindi ni ukaseruka kubikora guhari umwaka w'imikino w'1999 n'umwaka w'2000 nibwo rero byaherukaga hanyuma rero muri La Liga Santander ikipe ya Real Madrid yaje gura nibibazo ndetse n'uruva gusenya itsingwa n'ikipe ya Atletico Madrid ari Derby Madrid ibitego bitatu byose kuri kimwe mu gihugu cy'Ubutaliyani ikipe ya Inter Dome ikomeje ku rutonde rw'agateganyo rwa shampiyona kuko yaje gutsinda ikipe ya Empoli ibitego igitego kimwe ku busa maze Roma iza kunganya n'ikipe ya Torino n'igitego kimwe kuri kimwe muri Bundesliga Bayern Leverkusen y'umutoza Xavi Hernandez akaba ari umutoza utoza ikipe ya Bayern Leverkusen akaba ari umuspanyol yaje gutsinda ikipe ya Heidenheim ibitego bine kuri kimwe hanyuma Eintracht Frankfurt inganya n'ikipe ya Freiburg ubusa ku busa hanyuma ikipe ya Paris Saint-Germain mu gihugu cy'Ubufaransa yakinaga n'ikipe ya Olympique Marseille itsinda ibitego bine byose ku busa bityo rero umukino urangira gutyo ikipe ya Paris Saint-Germain yitwaye neza ariko nta gitego na kimwe cya Kylian Mbappe cyabonetsemo ariko ni makuru y'imikino twa tugufitiye ariko mu kanya k'isaha ya 7:15 turazituye kubwira mu buryo burambuye Nika rero ngushimire cyane Serge Kuncama cyeza sport maze kutugezaho ni nawe tugereje umusozo w'amakuru twari twabateguriye nshimira mwese twabanye kuva amakuru yatangira mwari kumwe nangi Latifa Vanege na Joseph Niyonzima ibihe byiza